Muhaye kaze nanone kuri Bansi de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uw'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima, nkomeje kugubwa neza ku bwanyu. Inkunga yose muduha rwose turanyuzwe ku bwanyu. Turakomeje mu kigisho cyiza cy'ubuzima. Kubera iki utekereza umuntu bukarinda bwira? Ese bijya bikubaho yuko umuntu ukunda kuva mu gitondo uramutekereza buri segonda buri munota, ukirwa umutekereza bukira umutekereza ukaryama umutekereza bugacya umutekereza? Ese ibyo bintu bijya bikubaho? Reka turebe impamvu nyamukuru zigera kuri enye zituma wirirwa utekereza ku muntu ubudasiba. Turifashisha igitangazamakuru cya Jean Laval cyo kwa karindwi z'ukwa cyenda 2021. Rero gutekereza umuntu ugakomeza umutekereza ugakomeza umutekereza, hari amarangamutima biguha, akenshi nabwo uba wumva uguwe neza. Umuntu utuma umutekereza cyane ni umuntu urimo kwica amarangamutima yawe. Mu mutima harakurya, mu bwonko hakakurya. Ukibaza ikintu wamukoreye kikakuyobera, ukibaza ikintu wakora kugira ngo ugarure umubano bikakuyobera. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Hari igihe umuntu agira n'umubano n'umuntu w'ibishangara, umubano ushyushye rwose ukamera nk'uko igishangara kigurumana iyo gihuye n'umuriro. Rero kenshi umubano w'umuriro, umubano ushyushye cyane ntabwo urangira neza. Niyo mpamvu nshuti zanjye, mugende gahoro mu mubano, mu rukundo ni ngombwa kugenda gahoro, kuko ikintu cyose iyo cyihuse kikaza kongera kigahagarara wumva neza yuko mu mutima hataguwe neza. Rero nshuti zanjye, ibi byigisho mu bihagaciro. Ikintu cya mbere gituma uhora utekereza ku muntu rwose akagutwara ubwonko, akagutwara uruhu n'uruhande, ukumva nta kindi kintu nturya ngo bikunde, naguvuga ngo bikunde, ibintu byose ubona bikunanira, ndetse n'akazi hari igihe kahagarara, nuko nta kintu ukora. Buriya ufite umwanya wo kugira ikintu ukora mu bijyanye n'iterambere ryawe, ntabwo wabona umwanya wo gutekereza ku muntu wakubabaje cyangwa se wagutaye cyangwa se urimo kuguha ibihe bibi nk'ibyo ngibyo. Nagira ngo utekereze ko wirebe neza kuva mu gitondo kuza nimugoroba nta kintu ukora, kubera yuko urababaye nyine. Niba nta kintu ukora, nta n'ikintu cy'umushinga mu buzima w'iterambere w'ibintu wakora byakuryohera, ntabwo ureka gutekereza uwo muntu. Shakare ikintu gituma utamutekereza. Kutamutekereza niki? Nuko ubona ikintu kiguhuza ku buryo udafite n'umwanya wo gutekereza nyine, uretse gutekereza icyo kintu urimo gukora cy'umumaro. Iki nicyo kintu cya mbere. Ikintu cya kabiri nuko utikunda. Wikunda igice 50%, na ukamukunda iyindi 50%. Impamvu rero uhora umutegereje, uhora umutekereza, nuko umukunda igice wakabaye urimo kwikunda wowe. Ubwo rero kumukunda gutyo 50%, uko ubushaka kumukontrola ngo wumve neza ko agomba ko ari mu buzima bwawe uko ubishaka, ntabwo byakunda. Umuntu wese afite ubuzima abaho, ntabwo ari byiza rero yuko ukomeza kumutekereza nawe ngo umubuze gukora ibyo agomba gukora. Umuntu wese utikunda, wikunda igice, ahora kurura n'ubundi abantu nabo bikunda igice. Umuntu wikunda igice ntabwo aguha umwanya nk'uwo yakabaye aguha. Umuntu ugukunda igice nawe yikunda ikindi gice, igihe urimo kumutekereza nawe aba afite ibindi bintu atekereza, abona yuko ari byo by'ingenzi, ari byo by'umumaro kukurusha wowe. Rero ihe umwanya, wikunde 100%, nibwo ibintu bizagenda neza. Ikintu cya gatatu, n'umuntu ubutekereza ko ari we wenyine uguha ibyishimo, n'umuntu yakwandikiye ugubwa neza, yaba ari kuguhamagara muvugana ukagubwa neza, mwamwicaranye muri kumwe ukagubwa neza, yaba adahari rero n'icyobo kiba kiri mu mutima wawe kuko uramukeneyemo nyine. Bivuze rero ngo uwo muntu uguha ibyishimo by'akanya gatoya ubundi akabitwara kuko adahari, ntabwo ari wo muntu ukeneye mu buzima bwawe. Ukeneye umuntu mu buzima uguha ibyishimo, yaba hari yaba adahari, ukumva n'ubundi ukomeje kugubwa neza. Rero icyo cyoba aguha nicyo kintu kirimo kukubangamira, kuko urumva yuko ari we muntu uza kuziba icyuho cy'icyo cyobo ufite. Rero nuko utikunda, buriya wikunze 100%, ntabwo ukenera abantu baza kuguha iki
kuguha ibyishimo ngo buzuze icyobo kiba kikurimo. Rero uba warashyize umuntu mu buzima bwawe, ukamuharira mu mutima wose n'umwanya wose, yavuyemo nyine urabyumva n'icyobo n'icyuho kiba gicitse, niyo mpamvu utagubwa neza. Rero nshuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ikintu cya nyuma nuko wumva yuko utuzuye. Buriya umuntu utuzuye agira ibibazo bikomeye cyane. Rero igakuzura kwari ibintu byakunezeza wenyine cyangwa se uri kumwe n'abandi. Ibintu byakunezeza ushobora gutembera wenyine mu karere utuyemo cyangwa se mu kindi gihugu ufite ubushobozi. Ushobora kujya muri restaurant uri wenyine cyangwa uri kumwe n'inshuti zawe. Mbese ugomba gukora ikintu cyacyo cyose kikuryohera. Ubasha kureba agafilime rwose ukumvuguwe neza, urimo kusoma ku gacyayi cyangwa se ku kaji. Ubasha gukora utuntu twari two twose tubasha kukunyura. Rero iyo urimo gutekereza kuri uwo muntu, nibivungukira ubushaka bya keke. Nkuko nayo babwiye ubushize, na bukeneye ubuvungukira, ukeneye keke yuzuye. Rero kugira ngo ubone keke yuzuye, nuko wiga kwikunda ubuzima bwawe ijana ku ijana. Rero iteho kandi wige kuba wowe, wige kwikunda, wige kwimenya, umenye ikintu ushaka mu buzima. Numara kumenya icyo ushaka mu buzima ukagikora, uzuzura ijana ku ijana. Noneho uzajya ukurura n'abandi bantu nabo bikunda ijana ku ijana. Ba bantu badakeneye kuba hafi yawe buri kanya, ba bantu bakeneye kuba hafi ya kubera yuko babikunda kandi ari ngombwa. Rero umuntu wikunda ijana ku ijana nawe akunda undi ijana ku ijana. Kandi iya akunda undi aba ari urukundo rubimuteye, nabwo ari izindi mpamvu nyinshi cyane zitandukanye. Rero nshuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ibi bintu uko ari bine, menya neza yuko birakwangiza. Ibaze kugira ngo ushobore kumara icyumweru kimwe, bibiri, bitatu, bine, ukwezi uri gutekereza ku muntu. Reba imishinga wakaye ukora muri uko kwezi no gutekereza. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye, niba ushaka ko uyu muntu akuva mu bwonko, shaka ikintu kimusimbura nyine. Shaka ikintu ukunda mu buzima, ugiha amasaha menshi, umunsi umwe, ibiri, itatu. Izabanza kugora, ariko ku munsi wa kane, wa gatanu uzaba watangiye kumva uguwe neza. Rero umuntu uje mu buzima bwawe aje kukumunga, kuko mutazahorana ibihe byose, ntabwo umukeneye. Ukeneye umuntu mugirana ibihe byiza, akamenya yuko mu gihe udahari rwose nta kibazo gihari, igihe uzagarukira rwose muzagirana ibihe byiza. Ukeneye umuntu nawe utegereza, ukamutegereza wihanganye, ukumva neza yuko kuba adahari mu buzima bwawe hari ibindi bintu arimo. Ntumutekereze ko hari ibindi bintu bibi arimo gukora, mutekereza neza ko hari ibintu arimo yagaruka mukongera mukagubwa neza. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Abasore n'abakobwa mumaze iminsi mundirira yuko muguwe nabi, mwabuze ikintu gituma abo bakunzi banyu mubikura mu mutwe, ikintu cya mbere mugomba gukora ni ibintu bine mubikurikiza. Ni mubikurikiza rwose, nago uzashira icyumweru, ntago kizashira icyumweru utaguwe neza. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Mukomeze mugubwe neza, urukundo ni rwiza, ariko iyo ari urukundo rubasha kukwangiza amarangamutima, nago uba urukeneye. Ubukeneye umuntu wikunda nawe wiyizi, azi neza yuko agomba kukugira ibyo akora kugira ngo atere imbere, kandi no muri ibyo bintu akora akaba azi ko afite inshuti, afite umukunzi hafi aho ngaho, nawe agomba kwitaho kugira ngo agubwe neza. Rero umuntu utakwitaho akagenda akazimira burundu, ntabwo umukeneye inshuti yanjye. Kwirinda rero biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze? Nyerekeye muri comments. Niba umushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Icyo gicuro kwara namwe, kumwe nanjye dohote uwimuhe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.